Kandi twavuganye ko nza kukubomoza nyine nuza nimugoroba. Oya, uzi ko mba afite abana, ariko ntabwo. Ese umuntu ufite abana ntabwo abomorwa? Ntabwo ajya kugira. Sha, waretse ko uyu munsi nahombye, abanyerondo biriwe banyirukankaho, nawe ushaka, oya, utanterera n'umwaku bakawongera bakanyirukankaho. Oya, ariko yewe turaza kuvugana nimugoroba. Ya mineke nakatuye, ya mineke nakatuye, itatu desa, itatu desa, mutambukire kwishima. Umva nkubwire, umva nkubwire, iyi mineke urayishyura. 500 tugombore witahire. Burya mbabwire ukuri, iyi mineke murayishyura. Iyi Reka mineke mubwire wa murayishyura. mugabo, reka mubwire wa mugabo. Iyi mineke muhanyure. Uyu mugabo urampereza telefone yanjye cyangwa? Mwishyure imineke muri Reka yishyure, reka. Turishyura imineke tutariye? Muramanyagurira imineke, murayishyura. Urishyura, wishyura Fata icyo? imineke. Iyi mineke murayishyura. Burya njyewe kambabwire, kambabwire. Mereza telefone yanjye ubundi bakwishyure Yewe, tugende. umva mbabwire, munyishyure. Wambabare. Umva, umva madamu, umva. Tubihamagazemo ariko noneho n'ubundi Navuye baza Ikibungo bagutwara nabi. uri Yewe, umunyagatora navuye bakujyana igikondo kwa Ikibungo, kabuga. navuye Ikibungo, umva, ngende Zana iyo umunyakibungo. telefone se, gira vuba. Ya mineke ni make make, ya mineke ni make make. Sha, kanure hano aba ariho acururiza. Mbega ubuzima, mbega ubuzima! Abanyerondo uyu munsi biriwe banyirukankaho. Gusa hano ho ntibari buze kunyirukankaho. Imineke poromosiyo, poromosiyo, imineke nahe? Mwiriwe neza? Imineke ni 300. Yego. Oya, ni 300 mabuja. Iyi mineke ni goromisheri, goromisheri ni uyizi? Ariko urabona ko yahiye Noneho cyane. iyi ngiyi yo mbanza ariko kumara amasenge. Oya, yahiye cyane. Iyi Ni imineke 100. Iyi Waze mineke ni kuyimpa? myiza cyane, nayo nabyanze. Niba atari n'100, jyana imineke yawe, nubona uyimaze ungaye. Wasanga unamagiye. Imineke poromosiyo, imineke poromosiyo. Ko mbona amafaranga yabuze ra, nyamara nishaka nyihombye. Ibi birakora. Bakiriya beza, ya mineke senkani, senkani, itatu desa, muze mutambukire kwishima. Bakiriya beza, muze, muze nitayire, imineke ni senkani, ni itatu desa, mutambukire kwishima. Mabuja, umeze ute se? Ni sawa. Usigaye acuruza agataro se? Ubuzima bwaranze, sigaye acuruza agataro. None se nabigenza ute? Ko numva Ko bitoroshye. mbafite abana bakeneye kurya no kwiga. Imineke ndayiguhera make make nitahire, ndabona bumaze kugorobaho. Ubu se nangahe ino mineke? Ndaguhera imineke umwe ni senkani, itatu ni desa. Iyi minini ariko. Kari makeya se. Rwose neza imbere pe, neza imbere. Wowe uri inshuti yanjye, turanaziranwe. Ok, ntareba ubwo. Teganya ujyane, ntareba ubwo turaza kuvugana kuri telefone uko twavugana. Telefone yanjye barayibye, nta telefone ngira. Kandi twavuganye ko nza kukubomoza nyine nuza nimugoroba. Oya, uzi ko mba afite abana, ariko ntabwo. Ese umuntu ufite abana ntabwo abomorwa? Ntabwo ajya kugira. Sha, waretse ko uyu munsi nahombye, abanyerondo biriwe banyirukankaho, nawe ushaka, oya, utanterera n'umwaku bakawongera bakanyirukankaho. Oya, ariko njyewe turaza kuvugana nimugoroba. Ya mineke nakatuye, ya mineke nakatuye, itatu desa, itatu desa, mutambukire kwishima. Ya mineke nayikatuye, nayikatuye. Tesi twanyuze hari imineke yaboze. Noneho nazanye imineke myiza wa mabuja. Kandi tuhaciye hari iyo ufite yabuze. Kandi iyo twari tuje kureba. Yaboze yawe. Imineke nangahe? None se ubu Iyo ngiyo ni 2 ry'itanu, iyo minini. 2 ry'itanu. Iyi ni 3 desi, urabona ko inatanditse. None se musore, Karame. wagiye urangura imineke mizima? Imineke ni myiza. Njye hari n'uwo nariye numva urimo amakara. Rebera abacuruzi b'iki gihe babaye. 300 nako cyakoze turakubarira kuri 4 tukurangure witahire. Mundangurire nawe. Gusa Oya. ubu n'ubu buntu bungana gutya ni 3. Iyi mineke ni goromisheri we. Njyewe reka nze ngubarire twumvikane amafaranga turi buguhe. Bara. Reka reka rwose, ntabwo 300 twayemera, reka reka. 100, 200. Oya, iyi ni inyongezo iyi wishyura. 200 tukakwishyura, ubundi ukitahira. Oya. Ejo ukajya kurangura. Oya, murimo murampompe. None se ubundi reka nkubaze, Nyine ya yindi ndorute yagiye he? Bayiguze, njye ngira 500 imineke myiza. tuguhereze Njye ngira witahire. imineke. Dore Iyi iri mineke no kuvungura. umva, iyi mineke uri Ubwo kuvungura. bibona imicanga. Umva nkubwire, iyi mineke urayishyura. 500 tugombore witahire. Burya mbabwiriza ukuri, iyi mineke murayishyura. Iyi Reka mineke mubwire wa murayishyura. mugabo, reka mubwire wa mugabo. Iyi mineke muhanyuye. Imineke twishyura. Umva basi, tuza mutuze mutuze. Uramereza telefone yanjye cyangwa? Mwishyure imineke muri. Reka yishyure, reka Turishyura imineke tutariye? Muramanyagurira imineke, murayishyura. Nishyure. Urishyura, wishyura Fata icyo? imineke nishyure. Iyi mineke murayishyura. Burya njyewe kambabwire. Mereza telefone yanjye ubundi bakwishyure Yewe, tugende. umva mbabwire, munyishyure. Umva madamu, umva. Tubihamagazemo rifu noneho n'ubundi Navuye Ikibungo bazagutwara nabi. uri umunyagato, Yewe, bahita navuye bakujyana igikondo kwa Ikibungo, kabuga. navuye Ikibungo, umva, ngende Zana iyo umunyakibungo. telefone se, gira vuba. Wazanye yindi yawe tugahamagara leta. Imineke we, imineke 3 desa, ndabongeza agataro n'ingata. Umva, njyewe mbabwire, ndi umunyakibungo, muzajye mureka ibintu by'ibitekamutwe by'abanyakigali we. Ikibungo no muri Tanzania ni ahantu habiri hatandukanye. Uzana uburozi bw'ikibungo, turazana muri Tanzania, nta Imineke n'isoni. yanjye Ureba muhanyaguye. telefone yanjye nayima. Ubuntu nibwo bwagura 300? 100 ryo. Imineke 3 desa, 3 desa, nkakongeza agataro n'ingata. Zana iyo telefone se, gira vuba. Umva. Fata telefone Umva duhamagare mbabwire. polisi. Umva Fata mbabwire. telefone duhamagare polisi. Mumvire mu mari, mumvire mu mari, mumvire mu mari. Imineke 3 desa, nkakongeza agataro, imineke 3 desa, nkakongeza agataro, muze. Nimunanga ndayirira uyu munsi, nimunanga ndayirira. Umva, ngiye kubwire mara, imineke yanjye urayishyura. Ndayishyura. Uraza nawe Iyo mwene mfite wanyu n'ingi. mukanyibira imineke. Uriya ni umukiriya Imineke twahuriye yanjye aha ngaha. urayizana, mwazanye. Umva we, tunanekwa vuba. Ese koko ma n'umuntu ni ibi koko azahora mu mazi? Ubu buzima ko bugoye koko, si koko mana? Salama Nika. Salama rwose. Uracyacuruza imineke se? Ese wowe uri kumbaza iki? None ibyo amakuru mfite, ucuruza agataro nimugoroba ukagatahaho iwanyu ngo ni Ikibungo. Shabye rero uyu munsi noneho sinkataha aho None banyuze. se sinakubwiye inzira wanyuramo ukareka ya ndobo nurako nayisize, nsigaye ndi umumotari. Wowe byaraguhiriye nyine, genda. Korera Ubwo amafaranga ufite bene nkayacyura wanyu muri envelope. bagukijije. Wowe ufite bene wanyu bagukijije. None se ko nakurabuye ukanga, ubwo uragiye ngo nkugire waje nkakwereka imirongo, nkajya nkurobesha nijoro, wenda ukareba ko wava no muri ubu buzima. Ya, nta perime Reba nize. Bodaboda ubimaranye imyaka ingahe koko? Nta perime nize, nta. Nta perime, ariko wajya ukora nijoro, noneho njye naba nakoze amanywa, wenda ukajya wibonera ibirayi byo kurya, si byose? Uracuruza agataro nijoro ukagatahaho ngo iwanyu ni Ikibungo. Urabona ibintu uzabivamo koko? Wowe tugende, tugende nkurabure. Wowe tugende, tugende. Ihangane ntabwo ngusiga hano, ntabwo ngusiga hano ku muhanda rwose. Gusa Uyu wakuyemo munsi angahe? nari nasezeranyije landlord ko ndi bumwishyure, none ndebe. Nyine wacuruza angahe se basi? Mfite landlord mubi mubi, ubu ndasanga utuntu twose hatujugunye hanze. Imineke uraza ngo ukirirwa uyirira, urumva, warangiza nimugoroba ugataha ku gataro iwanyu ni Ikibungo. Yewe rero iwacu ni ku rwesero rwa Kanyogota, ibyo ntibihaba. Wowe nkujyane, wowe nkujyane. Hangane rwose. Ntago wazabivamo. Ese uri ikibodaboda uracyambara imyaka 2, urumva? Cya buzima bwanze inaha Kigali. Bwanze nyine se wowe waragiraga ingurube z'iwanyu, uranga ngo uje i Kigali ngo gucuruza imineke. Urabona ko ari akazi koko. Waje nkakujyana ku rwesero i Kanyogota hariya ko hari imibereho, wenda ibiko wabivamo. Wowe tugende. Babarira rwose. Yes, bakunzi ba Inganzo Media, ndagira mbabwire ngo uyu munsi nibwo shoot yacu irangiye y'uno munsi. Ndagira mbabwire ngo uko mukomeje kudukurikira, imbaraga mushyiramo, urukundo mukomeje kutwereka muri comment, ndagira mbabwire ntabwo tuzabatenguha, tutabafite naho twagera, kandi twishimiye umuhate n'umurava mukomeje kutugaragariza. Nagiraga mbabwire ko uyu munsi twabakoreye filime tugiye gutangira kubereka, twahinduye ibyo twakoraga bitewe na comment mwagiye mutera no kuduhamagara mutubwira ngo duhindure ibi n'ibi. Ndagira mbabwire ngo ibyo mwadusabye nibyo twabazaniye. Ibitekerezo byanyu biba bikenewe kuri Inganzo Media, kandi ubushake n'umurava mukomeza kutugaragariza, turabizeza yuko tutazigera tubatenguha cyangwa ngo dutatire icyo twabasezeranyije. Ni wa musore wanyu Ken mwari kumwe, murakoze cyane.